nakubwiye ngo ikaze nanone muri ekipe y'igihugu igihe kinini cyane uragarutse muri ekipe nasiyonali biti umeze utuhagaze bute urakoze cyane buri gihe biba ari iby'agaciro kuba wenda nshobora no gutekerezwa ku kongera guhamagara mu cy'igihugu mvuye mu mvune ariko ibyo ngibyo byose bijya ku ruhande iyo uhamagawe uhamagawe kuri njyewe ndi tayari kandi igihe cyose umutoza yakwifuza kunkoresha natanga ibyo mfite byose nturakina mace kuva ukirutse koca aguhamagaye ibiganiro mwagiranye ni koca ukwifuzamo iki kuko twese twagize impungenge nturatangira gukina uyu mutoza ikipe y'igihugu muganira yakubwiye ko agushakamo iki icya mbere ni uko wenda kumwe na groupe icyo ni icya mbere kubera ko wenda kuri experience mfite muri ekipe nasiyonali wenda no hanze icyo ngicyo aba ari ngombwa cyane icya kabiri wenda ni ukuvuga ko igihe icyo ari cyo cyose yanyitabaza natanga ibyo mfite byose nibyo koko maze igihe nakina ariko ntabwo maze igihe nitoza ko maze igihe nitoza maze kumenyera nubwo maze igihe gitoya ariko ntabwo bikura yuko nifashishijwe byambuza gukina bivuga ko kuwa gatanu agukize muri tayari cyane mesaje uha abanyarwanda ni match ya qualification ni ebyiri tugasubira muri shane mesaje ku banyarwanda mesaje ni uko turabasaba kutuba hafi icyo ni cyo cya mbere kandi ibyo batwitezeho ni insinzi nicyo cyatuzanye aha ngaha navuga ko wenda etiyopiya ntabwo bari mu rugo natwe ntabwo turi mu rugo iyo ni avantaje ariko so turi muri zone iri netre so rero icyo twabizeza ni uko tuzatanga ibyo dufite byose umutima tuzawushyira ku kazi kandi twiteguye kwitangira igihugu